ubwo ariko abazahirwana babwiye hano bamaze kuturasaba dukuye Gabiro, amahindura yacu ntabwo yaboroheye. Twarahinduye turaza turasaba abazahirwa hano bavuga Iringara batumutwe ku buryo bataye imbunda zose, bava hano biba, baca Kayonza biba, baca Rwamagana biba, bambuka Igisenyi biba, basubira iwabo. Iyo waneshejwe wagira ute se? Uremera ugategeko. Waneshejwe urategekwa nta kundi. Kongo rero yaraneshejwe, neshwa n'u Rwanda rurayitegeka. His Excellency buri muntu wese avukana impano ye, ariko gicyo nababwira igihe maranye nawe kitari gito na kera tukiri mu ntambara za Uganda, akiri no muri Uganda, no ku myaka iri hasi yanyu, murabona imyaka mufite. We ku myaka nka 25 n'itandatu yari umuyobozi, yari leader. Uko yatekerezaga icyo gihe n'ubu niko atekereza, uko yakoraga icyo gihe n'ubu niko akora. Uko yakoraga ari muri Uganda icyambere ku myaka 26 ari majoro muri Uganda, yari afite icyubahiro gikomeye cyane, nta muntu wamutinyukaga gukora amanyanga imbere ye, yaraguhitanaga. Kurwana urugamba rwo kubohora igihugu cyacu, urebye amahame yarwo na n'ingingo zikubiyemo, nuko buri munyarwanda wese yagombaga kurujyamo kandi mu bihe bitandukanye, kuko kubaka igihugu ntabwo birangira. U Rwanda ntaho ruzajya, abantu bazavaho, tuveho dusaze, namwe musaze, u Rwanda ntaho ruzajya. Igihugu ni igihugu kirakomeye, igihugu ntaho kijya, ni ama generation asimburana gusa, ariko biterwa na buri generation icyo yakoze n'icyo yasize. Ni ukuvuga ko twebwe hari ibyo tuzasiga, namwe ariko hari ibyo musabwa kuzasiga. Mwicaye hano buri mwe afite amateka ye, afite ibikomere bye bitandukanye, afite ibiki, ariko natwe ab'icyo gihe abagiye mu rugamba rwo kubohora igihugu cyacu, natwe buri mwe yari afite amateka ye, afite n'ibikomere bye, natwe twari tubifite nk'uko mubifite. Ariko nibura mwebwe mufite ababafasha, niho dutandukaniye. Mwebwe muraza mugahura n'aba barimu bose, mugahura n'aba batoza, mugahura n'abayobozi, bakabafasha, bakabereka inzira, bakabaganirira, bakabereka ibibazo igihugu cyahuye nabyo nuko tuzabivamo n'uruhare mukwiye kugira. Twebwe nta watubwiraga, twe ntawe twari dufite. Abo twari dufite batubwiraga ko igihugu cyuzuye, ntaho dufite kujya, nta n'umwanya n'umwe, ko tudakwiye kuzigera dutekereza gusubira mu Rwanda. Abo nibo twari dufite, nibo bayobozi bari hano muri iki gihugu. Ibyo batubwiraga ni ukuvuga ngo mwebwe igihugu ntikibakeneye, ntikibashaka, muzahere mu mahanga kuko kiruzuye, ntaho twabakwiza. Murumva aho bitandukaniye. Mwebwe amahirwe mufite nuko tubabwira ngo dore akazi kakozwe, igihugu muragifite, cyarubatswe, haraho kigeze, namwe murasabwa gukomeza gushyiraho umusanzu wanyu, namwe muzagire icyo musigira abandi, kandi byubakiye ku musinge ukomeye cyane, byubakiye ku ndangagaciro zikomeye zitazatuma twongera gusubira mu bibazo twabayemo. Naho ngaho dutandukanira, naho igeneration yanyu itandukanira n'iyi yacu, niryo tandukaniro. Rero kubera ko ubwo butegetsi ari uko bwari bumeze, nta mahirwe namwe bwahaga abana b'u Rwanda bari hanze, nta n'amahirwe bwahaga n'abanyarwanda bari mu Rwanda. Ubwo turavuga bari hanze, ariko abari mu Rwanda nabo nta mahirwe bari bafite. Hari igihe umuntu yayobowe nabi cyangwa yari mu bibazo mu kaga, atamenya ibyo ari byo kubera ko atabihishuriwe.
reba nko muri iki gihugu, abari mu gihugu bitwa ngo bari muri leta, bavuga ngo ni leta yabo, ngo irabakunze. Hari abanyarwanda babaga za Bugesera, bari barahunze mu majyaruguru, babacira Bugesera, hari ishyamba, hari za Sese, ubwo ni ukuvuga ko bari impunzi mu gihugu cyabo. Umunyarwanda wabaga mu Rwanda hano, kugira ngo uzave muri komini imwe ujye mu yindi, gusa ungana nawe nk'uko ungana uko, ukavuga uti ndashaka kuva Gatsibo njye Kayonza, ntabwo washoboraga kujyayo, ntabwo washoboraga gutega basi ngo ugende, wagombaga uruhusa ikibari cya burugumesitiri. Gusa umwana nkawe ngo uve Kayonza ujye Rwamagana, ntabwo washoboraga kugenda. Umuturage yagombaga uruhushya rwa burugumesitiri mu gihugu cye, kandi burugumesitiri yari umuntu ukomeye cyane ku buryo ntabwo umuturage yapfaga kumubona. Murumva rero ukuntu igihugu cyari divided. Washyiraho uko izo guverinoma za nyuma ya independence uko zagiye zikurikirana, nta gahunda n'imwe y'iterambere yafatikaga, nta n'icyerekezo na kimwe bari bafite aho kiganisha igihugu, uretse igihugu gukomeza gikena gikena gikena, niko byari bimeze. Ubwo rero wavuga ko igihugu cyose muri rusange cyari gikeneye kubohorwa kugira ngo habeho gahunda zikomeye cyane zo kugiteza imbere. Niyo mpamvu rero mu 1990 abana b'abanyarwanda bisanze mu gisirikare cy'ingabo za Uganda. Icyo gihe nabwo bagiyemo kubera impamvu zitandukanye, impamvu z'uko icyo gihugu nacyo cyari mu gihe cyo kwibohora, bitanga amahirwe y'uko abanyarwanda bajya muri iyo ntambara yo kubohora icyo gihugu. Intambara yo kubohora icyo gihugu yatangiye mu 1981, noneho abanyarwanda bari impunzi muri Uganda n'abandi bari bo batatanye gutyo, biba ngombwa ko binjira muri urwo rugamba rwo kubohora igihugu cya Uganda kuva 81 kugeza 86. Ubwo urumva bari mu ishyamba, tujya muri iryo shyamba, abasirikare benshi cyane b'abanyarwanda bava mu mashuri, abana bato b'urubyiruko nkamwe bitabiriye iyo ntambara. Birumvikana ko harimo abapfuye benshi cyane, urugamba ntabwo ari umukino, ariko abarurangije 86 bakomeje gukora mu ngabo za Uganda, baguma mu ngabo z'icyo gihugu ariko ari abanyarwanda, barimo abari bakuru nka Ret Fred Rwigema, nka His Excellency Paul Kagame n'abandi benshi cyane. Urugamba rurangiye dukomeza kuba mu ngabo za Uganda, dukorera icyo gihugu, ariko uko dukorera icyo gihugu turagikorera ntabwo ari icyacu, turakirwanira, kuko muri Uganda hakomeje kubamo intambara nyinshi cyane, intambara z'igicengezi za Uganda, intambara za Uganda na Sudani. Iriya Sudani y'Amajyepfo buriya twayirwaniye mu gihe kirekire, imyaka myinshi cyane, ariko abasirikare bacu bapfa, abanyarwanda bahapfira, kandi bagapfa badashimwa, kubera ko iyo utari umwene gihugu n'ubwo wajya mu ngabo z'ikindi gihugu ntawe ugushima, uba umeze nk'umucanshuro. Umucanshuro ntabwo ashimwa. Ni incyuro nyinshi cyane ko tutari abene gihugu, ariko tukihangana tukarwanira icyo gihugu. Icyo twakuyemo, abasigaye basagutse kuri izo ntambara zose, nuko havuyemo experience yo ku rugamba no gushapeninga ibitekerezo, kuko izo ntambara abantu bazigiyemo bakiri bato, nkamwe bakiri abanyeshuri bacikishije amashuri, bazikuriramo, kubera ko arizo abantu bakuriyemo, byagiye bibaha ubumenyi. Icyambere kumva ko kwitanga, niba twarashoboye kwitangira Uganda tukayibohora, tukayirwanira intambara imyaka ingahe, ntabwo twashoboraga kunanirwa kwitangira igihugu cyacu nubwo twari bake bwose. Kandi byarumvikanaga kubohora u Rwanda ntabwo ari ikintu cyari cyoroshye. U Rwanda cyari igihugu independent, ni igihugu cyari gifite ingabo, cyari gifite gendarmerie,
cyari gifite ibihugu by'inshuti, Ubufaransa, Ububiligi, Mobutu n'Abazayirwa. Cyari gikomeye cyane, gifite budget, gifite amafaranga. Ntabwo cyabura amafaranga, ni igihugu. Gutera igihugu rero muri abantu bakeya ntabwo ari ibintu byoroshye cyane. Nta n'imbaraga wabona muri abantu gusa bari mu ngabo z'ikindi gihugu, mugatoroka mugapfa kwinjira muri uyu mutara hano ngo muje gutera. Murumva ko ari ibintu byari bimeze nko kwiyahura. Ntabwo imbaraga zari nyinshi cyane, twari bakeya. Mu gisirikare cya Uganda ntabwo twari tugeze 2,000, twari nko mu 2,000 gutyo ubaza abanyarwanda bose barimo. 2,000 rero by'abantu gutera igihugu mwibyo tubunda dukeya ntabwo ari ibintu byoroshye. Ni ukuvuga ko nta mbaraga za gisirikare twari dufite. Icyo twari dufite nk'imbaraga ni igitekerezo gikomeye cyane cyo kubohora u Rwanda, nibyo twarwaniraga. Ni ukuvuga ko iyo ufite imbaraga nkeya ariko ukagira impamvu nini urwanira, impamvu iguha imbaraga nyinshi cyane. Impamvu ituma ugira imbaraga utari ufite, kubera ko mu 1990 itariki ya mbere y'Ukwakira nibwo twateye hano ku mupaka. Ntabwo ari kure yaha, muri ni birometero ni bingahe kugera Kagitumba? Ni birometero 15. Kugera Kagitumba ko twahagenze umunsi umwe. Ntabwo ari kure cyane, Kagitumba ni hano hafi. Ntabwo byagera ibirometero 60. Kuva hano ujya Matimba ni nk'ibirometero nka 15. Ntabwo ibyo ari byose ntabwo bigeze 30. Ni hafi. Niho twinjiriye tuvuye mu gihugu cya Uganda itariki ya mbere y'Ukwakira 1990, dutorotse muri izo ngabo. Gutoroka, gucika, kuba uri mu ngabo z'igihugu kindi ubarwa nk'izo ngabo, ariho uhemberwa, ariho ubarirwa, ariho uyoborerwa, wambaye uniform yabo, ucunzwe na komandi yose, ugenzurwa, hanyuma ugatoroka. Ntabwo byari byoroshye. Kandi igihugu cya Uganda ni kinini cyane, ntabwo ari gitoya. Kandi ntabwo twari hamwe, kuvuga ngo nk'ubu muri hamwe ubu mwatoroka, mwavaga biro mu gitondo bagasanga mwabuze, kuko muri hamwe mwavugana, mwaganira, mukarara mujya umugambi, bugacya mwageze Kigali n'amaguru. Ariko hariya umwe yabaga ari mu unity iri mu majyaruguru, indi uri hagati, undi ari mu burasirazuba, undi uri mu burengerazuba, undi iri. Ni igihugu kinini cyane. Hamwe harimo abasirikare, mu unity imwe harimo abasirikare 10, ahandi hari 20, ahandi hari 15, ahandi hari umwe, gutyo. Ikindi nta n'amatelefoni yabagaho, izi mobile zari zitaraza muri 90. Ni ukuvuga ko kugira ngo uvugane n'umuntu mujye umugambi nuko wahagurukaga ukagenda ukamusanga. Ikindi nuko tutapfaga kumenya ngo buri muntu wese ni umunyarwanda. Ntabwo byari byoroshye. Wapfa guhura n'umuntu mu gihugu ukavuga uturi umunyarwanda, wabibwirwa n'ikizi? Aravuga Igiswahili, aravuga Ikigande, aravuga Icyongereza. Wamubwira uturi umunyarwanda uti tuzajye gutera igihugu? Urumva no kumenya ngo kanaka ni umunyarwanda, hari no kumenya ngo kanaka ni umunyarwanda, ariko hari no kumenya ngo ese azemera uyu mugambi ndawumucengeza mune. Murumva ko bitari ibintu bitworoheye. Guhera 87 kugeza 90 abantu bakora ibishoboka, kwegera abantu, kureba umusirikare uyu, kuganiriza umusirikare kugira ngo uzamenye ko ari umunyarwanda, byagusabaga nk'ukwezi kose. Kuko mu gisirikare urabizi, ushobora kubwira ibintu umuntu akakurega. Icyo gihe mu gisirikare iyo ugambanye ni firing squad, bagushyira ku giti bakakurasa. Kumenya rero ngo umuntu ntazakuvamo ni ikibazo, ntabwo byoroshye.
ariko na Habyarimana ntiyabaga tworoheye. Habyarimana kuva yamenya ko abanyarwanda bagiye mu kubohora Uganda bakajya mu ngabo za Uganda, buri munsi imbaraga ze zose yari yarazisutse Uganda. Bamaniye kubirirwaga Uganda bagenzura kureba ibyo dukora, uko dutekereza, uko dupanga, uko tugira gute. Ibyo byose ni ukuvuga ko ntabwo byari bitworoheye kwigobotora ingabo za Uganda. Uganda itabizi, ifite intelligence, ifite command. Dutoroke kuva Kampala kugera hano ku mupaka na amasaha 7. Nta modoka dufite, tugomba kuziba, tugomba gushaka amavuta, tugomba kwiba n'udusasu n'utubunda tuzana. Murumva ko bitari byoroshye. Ibyo byose bisaba discipline yo ku rwego rwo hejuru. Bisaba discipline yo ku rwego rwo hejuru. Ibanga rikomeye cyane, ariko na discipline na commitment, kwiyemeza kurenze. Kandi ntabwo twari tuzi ko tuza gukora akazi koroshye. Ntabwo abasirikare barapiye baje bazi ko baje gukora akazi koroshye. Baje bazi ko baje guhangana n'ibibazo bikomeye cyane. Bari bazi ko Abafaransa bagomba kwitabira intambara, bakajya ku ruhande rwa leta twagomba kurwanya, Ababiligi se cyangwa se n'abandi, kuko igihugu kiba gifite ububasha bwo kwitabaza ibindi bihugu. Kandi niko byagenze. Ariko byarashobotse itariki ya mbere yo Kwakira, abasirikare abashoboye gucika uwo munsi, kuko bose ntabwo baziye rimwe. Umunsi wa mbere abateye igihugu, abinjiye hariya Kagitumba ku mupaka, abasanze ingabo za Habyarimana zinywa byeri zikina amakarita bakazirasa, bari abasirikare bageze 200. Bwagiye kwira kuva saa 8 aho babinjiriye, bwagiye kwira bageze nibura nka 400. Bwagiye gucya wenda bageze nka 800, kuko bamwe bumvise ko abandi bagiye, abavaga kure nabo bagendaga baza buhoro. Abagande bagerageje kubafata, hari abo bafunze, hari n'ababoroherezaga. Ibyo byose byaradufashije. Abagande nta mbaraga nyinshi babishyizemo zo kudufata, kutubuza kuza, kubera impamvu zitandukanye. Icya mbere, ntabwo bashakaga abanyarwanda mu ngabo zabo, ntibadushakaga na gato. Abadushakaga ni abayobozi bakuru b'igihugu, kubera ko bashakaga ko dukomeza tukabarwanira za ntambara zabo, twari nk'ibikoresho. Ariko abasirikare basanzwe ntibadushakaga. N'ukwezi dore ko kwari kurangiye, murumva ni itariki ya mbere yo Kwakira, ni ukuvuga ko twagombaga guhembwa uwo munsi. Urumva rero abagande bashaka ngo tubaviraho umushahara wacu bawushyire mu mufuka bihembe. Twibyo ntacyo byari bitubwiye. Icyo twishakiraga ni ububunda n'amasasu. So abagande rero n'ikindi babonye ko batari bushobore kuduhagarika, kubera ko twababwiye ko nibaduhagarara imbere yo kurasa u Rwanda aribo tubanza kurasa. Kandi bari batuzi ko tutoroshye, kuko n'intambara z'iwabo izo zose navugaga twarwanye, bazi ubutwari bwacu. Ntabwo bashoboraga kuduhagarara imbere, kuko twajya kubahitana. Baratubererekeye rero turahaza turinjira. Ariko kwinjira Kagitumba no gutera u Rwanda, ubwo murumva ko twari duhindutse izindi ngabo. Twageze ku mupaka turi ingabo za NRA ni National Resistance Army, ni ingabo za Uganda. Ni ukuvuga ko tuva aho twavaga hose dukurikiranye mu mamodoka, twari twambaye uniform ya Uganda, ingabo za Uganda n'amapeti ya Uganda, kurinda tugera ku mupaka. Tumaze kurasa twinje mu gihugu, icyo twabanje gukora kwari ugukuraho amapeti y'ingabo za Uganda no kuyajugunya hakurya y'umupaka. Ubwo uwo munsi nibwo twabwiwe izina tugomba kuba kwitwa, nibwo twabaye RPA APR. Uwo munsi nibwo twabaye APR. Ukuvuga ko urugamba rwari rutangiye.
kandi wamaze kwinjira mu gihugu wateye ntabwo wasubira inyuma. Usubira inyuma ubaye ikindi kintu, ntabwo wasubira inyuma ngo wongere ube zangabo warimo, bahita bagufata nka desata, nk'umuntu w'umujura wibye imbunda agatoroka baragufunga. Ni ukuvuga ko winjiye nta kundi, ugomba kurwana aho winjiriye. Ubwo tuba tubaye RPA, tuba dutangiye urugamba. Ariko abaje twumva ko harimo ibyiciro bitandukanye. Urumva abantu iyo bajya gutera buri umwe abafite icyo atekereza mu mutima we. Hari uwatekereza se ndabishobora, ese turahura n'ingabo zimeze gute, ese turatsinda, ese nidutsindwa ndajya he. Hari no ari igihaze avuga ati turatsinda byanze bikunze. So ubwo urumva biba bitandukanye, niyo bareba ku masura yabo ureba buri muntu wese afite ibyo atekereza. Ariko nyine icyangombwa nicyo twarwaniraga, nicyo cyari gikomeye. Kuko tugeze Kagitumba hariya Red Fred yara twadressinze kwa kundi abashyira hamwe kababwira intambara mugiye kurwana intambara muzayirwana n'abaturage, ishobora kuzatinda, ntabwo izoroha. Ufite ubwoba umupaka uracyafunguye nasubireyo, nta wasubiyeyo. Ubwo intambara nyine biratangiye. Icyo yasabaga niki? Yasabaga commitment, yasabaga indangagaciro zikomeye cyane, zikomeye zatumye n'urugamba rurangira. Kubera ko bwarakeye mu gitondo twarayeho Kagitumba, bwakeye saa 11 umusirikare wa Habyarimana twafatiye aho ngaho umunsi turasa Kagitumba bwa mbere, umukaporari twararanye nawe aho ngaho, turamugaburira, tumuha byeri, turasangira, tugumana nawe. Zigeze nka saa 10 saa 9 aradutoroka, aragenda aza ahura n'ingabo zabo hano za leta, azibwira uko tungana, azibwira aho turi, azibwira imbunda dufite. Saa 11 bari batugeze mu Kagitumba, ari naho barasiye Red Fred agapfa kuru aho hafi kuri ya misozi. Ubwo intambara iratangiye. Mu cyumweru kimwe cyakurikiye Mobutu yari yohereje abazayirwa, ingabo ze z'abazayirwa za division spéciale presidentielle zitwa DSP, ziyobowe n'umujenerali witwaga Mayere. Ziraza zigera hano Kagitumba, zigera hano Gabiro. Ubwo natwe twari twageze Gabiro, twageze hano dukubitana nazo hano. Numva ingabo za DSP, Beret Rouge, Paracommando, Parachutiste bakomeye cyane. Turacyari bakeya, turacyari hafi 800, ariko abandi baciye Nyagatare, abandi baciye hano Gabiro. Nibyo bice twarimo. Dufite ububunda butoya cyane zo mu ntoke, n'ubundi wenda burenzeho buto. Abazayirwa baza n'ingabo za Habyarimana bafite za burende, bafite za mitrailleuse, bafite za tirare za 120, bafite ibikoresho bikomeye, bafite n'indege hejuru. Aha hose ni umutara, nta muntu wari uhari, yari parike gusa. Urumva ko bitatugendekeye neza, ntabwo byatugendekeye neza. Icyo gihe baturushije imbaraga za gisirikare, barahadukura hano Gabiro twahafashe, batunyanyagiza muri iyi parike yose. Ubu twasizemo abana benshi cyane bangana namwe, benshi cyane. Uwakomerekaga nta washobora, ntiyagendaga, eza baramukandagiraga na za burende cyangwa se iki. Ariko barongera baratwirukankana, badusiga muri aya maparike yose, baragenda barongera Kagitumba. Itariki 28 z'Ukwakira Kagitumba barongera barayifata. Kagitumba barayifata, barayigarurira. Ni ukuvuga ko Habyarimana urugamba yararurangije, ararutsinda. Aho twinjiye Kagitumba yarongera arahafata ku itariki 28 z'Ukwakira. Arahafata, akora foreni, araririmba,
n'abasirikare be, aza Gabiro ahura n'abasirikare bakuru, atangaza ko intambara yarangiye. Ubwo twe twari he? Bamwe twari za Kabarore, abandi twari za Rwata, abandi twari muri parike itagira amazi, itagira icyo kurya, itagira iki, aho umusirikare twamaraga ibyumweru 2 nta mazi nta cyo kurya. Kandi muri ibyo byumweru 2 nta mazi nta cyo kurya, Burendezi kuri hejuru. Urabona ni umutaro urashashe, nta giti kirimo, nta mihanda bakeneye, ni ugupfa kubona aho turi bakazana na Burende, indege turi hejuru bagakandagira uyu mutara hose. Ubwo ni ukuvuga ko byari bikomeye cyane, intambara yari ikomeye. Abayobozi bakuru twari dufite mu minsi mike ikurikiranye bitwa Barete Bunyenyezi, hano hirya mu birometero nka 6 cyangwa 8 Ryabega, baramurasa arapfa, Bayingana arapfa, abitwa ba Munyaneza, abitwa bande kamandazi bakuru bose, bakanamugire, abitwaga ngo ni kamandazi bakuru, n'abasirikare bakamiritse bose mufuririzo barapfa. Ariko ikitarapfuye ni objective intambara. Ubwo nibwo His Excellency Paul Kagame yazaga muri iyo minsi, muri byo byumweru 2, asanga ibintu bimeze nabi, asanga ibintu byaracitse, asanga nta musirikare n'umwe w'inkotanyi ugishobora kurwana, ugishobora no guhagarara imbere ya Duyi, uwo twitaga Duyi. Uwo babonaga mu mukenke bakamwirukankana. Ariko hari abandi bakiri hirya no hino. Ubwo icyo yakoze murumva ko bikomeye, nababwiye ko byari bikomeye gushakisha abasirikare b'Abanyarwanda mu ngabo za Uganda no kubakusanya kugira ngo bazatere. Ariko noneho murumva ko bikomeye kurushaho kugira ngo Perezida Paul Kagame ave muri Amerika mu ishuri rya gisirikare, ace inzira zose yaciyemo n'indende, yaciye mu Bwongereza, yaciye Ethiopia, aca muri Uganda yihishe, atunguka hano mu Mutara. Ibintu byaracitse, urugamba rwarananiranye. Noneho kugira ngo akusanye abaneshejwe, uzi gukusanya umusirikare waneshejwe ni ibintu bigoye cyane. Gukusanya umusirikare waneshejwe, wahahamutse, noneho wanashonje. Impamvu bavugaga ko inkotanyi zifite amatwi maremare, zifite imirizo, wenda niho banabikuraga, kubera ko iyo umuntu yakuhuye cyane ugasonza cyane, aya magufwa yose n'inyama byose bishiraho bigahombana, amatwi ntabwo avaho, amatwi aguma agize gutya. Noneho na bya bindi umuntu asigara ari skeleton, hari rya gufa ryo ku kabuno ryo ntirivaho, rirasongora, bati bafite imirizo. Muri icyo bavugaga muri make ni nko kutwigambaho ukuntu twari twarabaye, kuko twari twarashize ibyumweru 3 utarya, utanywa amazi, uraswa, uhunga, ntabwo bishoboka. Ubwo urumva abo bantu rero ko bari bateye gutyo kugira ngo Perezida Paul Kagame abakusanye bose, abakusanye, abatarure aho bari, abahungiye Tanzania, abahungiye Uganda basubiye inyuma, abari muri iyi mikenke yose. Perezida Kagame atangira kubaka igisirikare vuba cyane, amanywa nijoro. Ariko icyadukijije n'iki, icyadufashije muri byose nuko basirikare bavuye Uganda bari basanzwe ari abasirikare bararwanya izo ntambara nyinshi. Hari n'abana b'urubyiruko bangana namwe bato bahise baza batari abasirikare, batoroka mu mashuri, batoroka mu mago yabo, batoroka ababyeyi babo, bava muri Zaire, bava muri Burundi benshi cyane, bava Tanzania, bava Uganda, abana benshi cyane, benshi. Ukajya kubona ukabona barisuka. Ubwo biba ngombwa ko tubigisha igisirikare, kubigisha igisirikare ibyumweru 2 ku buryo wafataga ya syllabus umusirikare yiga mu mezi 9 kugira ngo abe umusirikare ajye ku rugamba, ukabivunja mu byumweru 2. Ni ukuvuga ko wagombaga kubigisha kurwana gusa, imbunda, kurasa na manuvazi ntoya.
ubwo nanjye nagize amahirwe yo kuva aho narindi za Mimuri ni hirya ngiyi, abana babaye benshi njya kubigisha kukagira hariya kubigisha, ariko byari bishimishije nko kubona abana 3,000 baje ku rugamba, twatakaje tumeze nabi, dukeneye abasirikare. No kuvuga ko twabigishaga amanywa nijoro, turi instructors amanywa nijoro tukabigisha, tukava kuri bya bindi by'abasirikare babanza kwiga imbunda barashisha iminwa pu twashyiragamo live ammunition umunsi wa mbere, bikaba ngombwa ko arasa, bamwe tukabacisha amasasu hejuru ku mutwe kugira ngo bumve vuba cyane, bumve neza intambara uko imera. Ariko barakamirika, mu byumweru 2 bari bageze ku rugamba. Abo baje kuvamo abasirikare bakomeye cyane, baza kuvamo ba kamandazi bakomeye cyane, mu mwaka umwe barimo maze gukomera. Ubwo ariko byashyiriye muri 19 irarangiye, mu bari mu kwa 11 turwana intambara zikomeye cyane. Twari muri uyu Mutara hose hagati y'aha ngaha na Gatuna, muri imisozi dukora mobile. Perezida Kagame ahindura uburyo bw'intambara, adukura muri za ntambara twarwanaga duhanganye na za Burende na za Mitarayezi na za 14. uzi guhangana na 14 muri uyu Mutara, 14 ishashe gutya n'iminwa 4 ikureba mu birometero 6, ikakurasa ikureba nta kiyitangiriye. Iyo mirwanire yari y'ubwiyahuzi kandi yatumariye abasirikare imbere. Ariko Perezida Kagame aje ahindura strategy y'intambara completely. Abanza ashyira hamwe abasirikare bose batatanye, ashaka uko babaho ibiryo, ashaka uko bavurwa, ashaka uko baba commanded, ashaka uko barwana. Tujya mu cyitwaga mobile warfare, kumanywa tukihisha completely, ntagire n'utubona, n'inyoni ntitwumve, n'urwaye inkorora ntakorore. Nijoro tukagaba bitero simusiga, tukarwana nijoro kandi tukabona. Urumva ingabo za leta ntabwo zize kurwana nijoro, ariko twebwe ko twari nyeshyamba dutangira kurwana nijoro, dutangira gukora mobile, tukarara tugenda aho twateye umunsi, ejo tukaba twagiye mu birometero 80. Ntibamenya aho tugiye, ntibamenya aho tuva. Iyo mobile tuyigumamo kurinda tujya mu birunga. 9 tujya mu birunga, dutera Ruhengeri, tubafungura abafungwa. Ubwo ariko twatangiye kumera neza kubera ko dufite ubuyobozi bwiza, dufite n'icyo turwanira. Ariko byagiye kugera 9 hagati tumaze gukomera. 9 hagati tuva muri ya ntambara zo kugenda ijoro no kwihisha no gukora ibitero shuma. Noneho dusubira muri ibice by'Umutara hano muri Nyagatare, Muvumba, dutangira gucukura imyobo. Tuguma ahantu hamwe dutegereza umwanzi akaza akadusanga mu myobo, tukamurasa ntituyivemo. Urumva wacukuye umwobo, bagucukuriye indaki, urwana mu ndaki ntabwo yihagurukamo. Aduyi yaje ntabwo uhaguruka mu ndaki, uhagurutsemo arakubona akakurasa. Ni ukuvuga ko Perezida Kagame yadushyize muri izo ndaki kugira ngo tudahunga, kugira ngo uve mu ndaki biba bikomeye cyane, kuko uvuye mu ndaki barakubona. So ugomba kurwaniramo rero byanze bikunze, kandi babivuze ko utari buhave. Ubwo ni ukuvuga ko twahise dufata agace ku Rwanda turakagumana. Habyarimana ararwana 9 yose, mu kwa 9 ananirwa kudukura hirya hangaha, biramunanira completely. Akoresha intwaro zose zishoboka, biramunanira completely, biragorana. Akoresha n'abaturage, agafata abaturage akababeshya ngo inyenzi nta masasu zigira, ngo barashisha amabuye n'ibishyimbo. Abasirikare bakajya inyuma y'abaturage, bakaza imbere batema intoke, batema amasaka, kurinda baguye ku basirikare mu ndaki.
ubwo urumva ko iyo system n'abafaransa bayimwigishije. Abafaransa nibyo bakoresheje muri za Cambodia, za Vietnam, nibyo bakoresheje Algeria. Buri gihe bo system yabo nukuroha abaturage, bakarwanisha abaturage intambara yabananira bakahungisha abaturage. Buriya no gukura abanyarwanda hano bakabatwara muri Zaire, iyo ni filosofi y'abafaransa. Nibyo bakoze Algeria, nibyo bakoze Cambodia, ni nabyo bakoze hano. Ubwo ariko abazayirwana babwiye hano bamaze kuturasa badukuye Gabiro, amahindura yacu ntabwo yaboroheye. Twarahinduye turaza turasaba abazayirwa hano bavugira ingara batumutwe ku buryo bataye imbunda zose, bava hano biba, bacika Yonza biba, bacirwa Magana biba, bambuka Igisenyi biba, basubira iwabo. Ibaye kapiteri ya RPF, hatangira kuza abantu bakava I Kigali, amashyaka ya PSD, za PER, za MDR, bakaza I Kigali, bakaza ku Murindi ku mugaragaro. Habyarimana tumutwe, amashyaka aramujegeza. Ubwo nukuvuga ko ubwoba abaturage bari baragize akanyafu ka FPR k'intambara kabubakuyemo bahagurukana Habyarimana. Ubwo amashyaka atangira kujegajeza. Habyarimana arajegajega, agira ubwoba, noneho bigaragara ko adashobora gutsinda RPF. Nibwo imishyikirano yabaga Arusha, imishyikirano ni ukubera ko Habyarimana yagize ubwoba, ni ukubera ko yabibonye ko nta yandi mahitamo. Ubwo dutera yatwitaga inyenzi, ageze aho atwita Abagande, ageze aho abonye dukomeye yemera ko turi Abanyarwanda. Yemeye ko turi Abanyarwanda, yemera ko dushyikirana. Ubwo ngubwo imishyikirano yatangira Arusha, nibwo yakomezaga. Ubwo ariko akagira gutya imishyikirano akayica, yakwica imishyikirano tukamurasa. Kugeza 92 ntabwo FAR yari gishobora kuduhagarika. Aho twayiteraga hose twarayitsimburaga. 93 mu kwa kabiri bwo bisha abantu Kibirira, bica abantu mu Bugesera, kandi ubwo turarusha tubabwira ko babihagarika cyangwa tubyihagarikira. Nibwo twavaga mu birindiro byacu ku Murindi tugera hari ya Shorongi ni ukuvuga ko twari tugiye gufata I Kigali. 93 twashoboraga gufata I Kigali n'ahandi hose mu Rwanda, na jenoside itabaye, atabonye uburyo bwo kuyitegura. Byarashobokaga kuko twari dufite tumaze kugira ingufu nyinshi. Icyatumye tugira izo ngufu ni iki? Icyambere ni ubuyobozi, leadership bwa His Excellency Paul Kagame. Leadership, ubuyobozi bwahoraga bukurikira. Kuba uri umuyobozi hari ibyo usabwa buri gihe. Buriya n'uyobora urubyiruko nk'uyu musore wanyu, nk'abayobora iri torero hano, iyo uri umuyobozi uba ufite ibyo usabwa gukora ku rwego rwose uriho. Noneho kuba uri umuyobozi w'urugamba nka ruya rwo kubohora u Rwanda rwari rukomeye, rurimo nayo force yose akomeye, hari icyo byasabaga kinini cyane. Perezida Paul Kagame nta kintu na kimwe atatanze muri detail zikenera kuyobora urugamba kugira ngo urugamba rwacu rutere imbere, dushobore no kurutsinda. Yatanze buri kimwe cyose in detail. Nta kantu na kamwe gato wavuga atakoze, kuko umuyobozi akenera gukora buri kimwe cyose, akenera gukora ibintu byinshi. Uyobora wese mu gisirikare, uyobora section aba afite ibyo agomba gukora, platoon aba afite ibyo agomba gukora, company aba afite ibyo agomba gukora, CEO wa battalion aba afite ibyo agomba gukora, uwa brigade, wa division, chef d'état major, ministre w'ingabo aba afite ibyo agomba gukora. Iyo habugize ikiburamo nibwo habamwe amakosa. Paul Kagame rero kuva yaza kugeza arangiza urugamba yatanze detail ya buri kintu, aragikora ku buryo nta cyabuze kugira ngo urugamba rube rwagira ikibazo. Byose yarabyujuje, ari amanywa ari ijoro, ari ku manywa ari na nijoro, buri kintu cyose yaragitanze.
wenda coordinator wanyu ibyo atababwiye mu kazi nakoze, aho Perezida Kagame aziye General Paratoni Kamanda hari ya Rukomo yarampamagaye ntangirana nawe mubera EDDK, mubera advisor. So mu ntambara yose nabaga ndi kumwe nawe amanywa n'ijoro. Nukuvuga ko byose nabibonaga, ntacyo ntabonaga akora amanywa n'ijoro. Ariko nta kuvuga ngo hari amanywa hari ijoro. Imyaka ine yose y'urugamba. Nukuvuga ko iyo mvuze ibyatumye dutsinda urugamba, aho mpera ni kuri leadership, ubuyobozi. Iyo tutamugira ntabwo tuba twaratsinze urugamba, ntabwo byashobokaga. Ariko uwe ni factor ikomeye cyane mu gutsinda urugamba. Ikindi cyari gikomeye cyane ni cya kindi nahereyeho mbabwira cya vision, icyerekezo. Kubera ko buri musirikare wese wa RPA w'inkotanyi yabagazi icyo turwanira. Kumva rero uzi ngo icyo murwanira ni ikintu kiremereye kikuruta wowe, kiruta n'ubuzima bwawe, ku buryo wumva wabutanga, cyaduhaga imbaraga zikomeye cyane. Kuvuga ngo ndarwana kubohora uru Rwanda ejo n'ejo bundi ruzamere neza, naba ndiho naba ntakiriho, napfa ntapfa. Niyo mpamvu abasirikare bacu benshi cyane iyo baraswaga agakomereka cyane, umusirikare iyo yakomeretse cyane yari bupfa arabibona ko niba urimo kuva nta gishobora kuguhagarika, urumva ko ugomba kubimenya. Ariko ijambo rya buri musirikare wacu rya nyuma ryabaga jewe ndapfuye, ariko muramenye abasigaye murwane ku buryo uru rugamba tuzarutsinda. Ni ukuvuga ko the vision icyerekezo cyari kiremereye cyane, nicyo turwanira cyari kiremereye cyane, ku buryo nta washoboraga kwikunda ngo kunde amagara ye akireke. Kuko igihugu no kubohora igihugu ni ikintu kinini cyane, sinzi ko mubyumva. Ubwo rero ibyo byaremagamo abantu gukunda igihugu mu buryo buhebuje, patriotism, gukunda igihugu cyane, gukunda igihugu kurusha kwikunda. Abasirikare bacu baritangaga, kandi ukabona bibahaye ishema gupfira igihugu, ukabona bibahaye ishema gupfira igihugu, ntibibace intege. So patriotism, gukunda igihugu byari ku rwego rwo hejuru. Ubwitange bijyana no gukunda igihugu. Kwitanga byari ibintu byoroshye cyane, byari ibintu byoroshye. None se niba ku rugamba ejo mwaragiye ku rugamba mukarwana Gabiro hagapfa abasirikare 15, ejo mukarwana Nyagatare hagapfa 15, ejo bundi mukarwana Nyabihara hagapfa 15, ejo bundi mukarwana Kidaho hagapfa 15, mukarwana Nkumba hagapfa. Ni ukuvuga ko buri munsi hari abapfa. Ni ukuvuga ko n'ubundi nimugenda uri bugende ku rundi rugamba abazi ngo hari abagomba gupfa, ni wowe cyangwa niki. Nomari abantu bikunda ntibakagiye, ariko baragendaga kandi bazi ko biri bube, kandi ntibigire icyo bihindura ku rugamba. So iyo level rero ya sacrifice y'ubwitange yari ku rwego rwo hejuru. Kandi urebye igihugu cyacu aho cyari kigeze, naho cyavaga, naho kigana, byari ngombwa ko hagira abitanga bagira iyo sacrifice y'ubuzima bwabo. Sacrifice ni kimwe na selflessness, kutireba, kutikunda. Nta muntu wikundaga, no. Umuntu wese mu ntambara yo kubohora igihugu cyacu yakundaga RPA, agakunda abasirikare, agakunda igihugu. Ntabwo yikundaga ku giti cye wenyine. Ikindi bakagira icyo wita resilience ni ukunamba. Kunamba murabizi? Kunamba, resilience, kunamba. Bya bindi nababwiye umusirikare kwikorera imbunda akamara ibyumweru 3 hano muri iyi park atariye adafite n'amazi, kandi akumva ko akiri ku rugamba. Nomare kamere muntu ni kwemera iyo
iminsi 3 y'inzara ushobora guta umutwe ukavuga uti naje mu biki. Ariko nababwiye ko Perezida Paul Kagame yabasanze muri ibyo bihe, akabakuramo, akaborganiza, akabajyana Gatuna, kandi bakorwana bagafata. Ni ukuvuga ko udafite iyo resilience ntabwo bishoboka. Udafite uko kunamba ntibishoboka. Udafite kunamba ntabwo waba muri ruriya rugano abasirikare b'inkotanyi babayemo mu Birunga ntabwo mubizi, murabibona gusa ariko ntabwo mubizi. Ubukonje bugera kuri degree 2, imvura igwa kuva mu gitondo ikageza nijoro igakomeza, nta zuba ubona, urwondo rukugera mu mavi, waba ushonje utariye ufite inzara, urwondo rwakugera mu mavi ukananirwa gushingura ukuguru, ukirirwa urwana n'urwondo kugeza nijoro. Ntabwo ari ahantu, kandi ukahava ukajya kurwana, bakagushyira muri position mu rugano, ushonje, harakonje, intoke zikagagara, gufungura sefu y'imbunda ngo urase bikanga, aduye akarindaze akakurasa ukirwana, bamwe bagashyiraho amenyo bagashobora gufungura. Ntabwo ari ibintu byari byoroshye. Kugira rero kunamba kugera kuri urwo rwego ugakomeza urugamba, iyo resilience ntabwo ari ikintu cyoroshye. Izo ni indangagaciro zikomeye cyane. Mwebwe hano uyu munsi babirije ubusa, umunsi umwe ibintu byacika hano mu mashuri, headmaster akubitwa ngo ntabwo mwari inyama. Narabibonye rese do Kigali ngo ntabwo bari inyama, headmaster agakubitwa. Murumva ngo abanyeshuri ntibari inyama mu cyumweru, headmaster wa rese do Kigali agakubitwa. Murumva uko kunamba ntabwo byoroshye, ariko hari abanambye kurushaho. Ikindi ni discipline, kugira discipline ikomeye cyane. Urumva igisirikare cy'inyeshyamba nibura ntabwo ari nk'icya leta uvuga ngo naje mu gisirikare cya leta ndahembwa umushahara, ndagira gute, ndambikwa uniform, ndavurwa, ndagira gute. No, igisirikare cy'inyeshyamba warizanye, nta wagukuruye, nta mushahara urwanira, uri ku rugamba, urababaye, ariko urakurikiza discipline. Urakora ikosa ugahanwa, ugakubitwa ibiboko cyangwa ugashyirwa mu ndaki, kandi ari wowe wizanye, nta wakuzanye, kandi imipaka idafunze, ushobora no gutoroka ukongera ukagenda, ariko ukanga ukahaguma, ugakubitwa ibiboko, ukajya mu ndaki ugafungwa wakoze ikosa, ariko ukahaguma ukikosora. Iyo discipline ukamenya gukurikiza amabwiriza. Nomare intambara z'inyeshyamba tujya twumva zirwanwa zikananira kugira aho ziva naho zijya, abantu bananirwa kubera mu ishyamba kugira ngo enforcing discipline biragoye. Abantu bose baba bari nyamwigendaho, ariko twebwe twari dufite discipline iruta n'ingabo za leta. Amabwiriza, kumvira amabwiriza. Ikindi ideology, imyumvire, imitekerereze ya ideology. Ndarwanira iki, ndarwanira nde. Kumva ko urarwanira u Rwanda, urarwanira n'umunyarwanda uwo ari we wese, urarwanira igihugu. Ntugire confusion muri ideology, mu myumvire. Ibyo rero byaradufashije cyane. Indi ndangagaciro ikomeye cyane, of course, ni charisma, courage, ubutwari, kugira ubutwari. Ubutwari ubundi mu Banyarwanda basanga ubutwari, ariko ubutwari igihe kimwe twabukoresheje nabi. Igize ubutwari bwo kujya muri genocide kwica abantu, ukigamba ko wisha abantu 50 binzira karengane, abagore n'abana badafite imbaraga, batarimo kukurwanya, ushobora kuvuga ko wabaye intwari. Ariko ubutwari buzima nubwo kurwana, ukadefininga umwanzi, kuko umwanzi twebwe uko twamudefiningaga ni machinery ya Habyarimana yakoreshaga gukandamiza abaturage, arizo ngabo ze. Umwanzi twarwanaga nawe yari clearly defined, ni ingabo za Habyarimana.
ubutwari rero bwaradufashije kuko n'ababana navugaga baje kukagera hariya bagatraininga n'ahandi bari baje batari abasirikare mu gihe gitoya cyane barakamiritse babasirikare beza cyane. So ubwo butwari rero nubwo bwaje gufasha kugira ngo urugamba rukomeze rutera imbere. Indangagaciro zari nyinshi, kwihangana, gukoresha bikeya twari dufite, twagiraga udufuka, buri musirikare yagiraga agafuka yadoze, twarasa umwanzi, ikintu cya mbere twafataga ni amasasu mugashyira mu dufuka ukabika amasasu. Mbere yuko ufata corned beef wabanzaga gufata amasasu. Iyo amasasu twayafataga ubwo noneho nibwo abantu bajyaga muri corned beef bakarya izasigaye zo muri defense y'umwanzi. Ibya Kaberuka icyo yabashije ni ukuvuga ngo umuntu ashobora ate kuba umunyarwanda akaba umuyobozi w'ingabo mu Rwanda akazaba n'umuyobozi w'ingabo mu kindi gihugu nka Kongo, nkuko byagenze birumvikana na amateka. None se u Rwanda niba rwari rukuyeho mu butu rwatsinze Kongo 1906 na 7 mu buta kavaho n'ingabo ze zose zigatsindwa, ninde wagombaga kuba umuyobozi w'ingabo za Kongo ko zari zatsinzwe zidahari? Ni ukuvuga ko u Rwanda rwatsinze nirwo rugomba kuyobora. U Rwanda rwatsinzwe nirwo rugomba kuyobora kugeza aho ingabo za Kongo zizabonera uwazo umuyobozi. Yumva igihugu iyo waneshejwe wagira utese uremera ugategeko, waneshejwe urategekwa nta kundi. Kongo rero yaraneshejwe, neshwa n'u Rwanda rurayitegeka, rurayifasha, yubakiza ingabo zayo, u Rwanda ruvaye ruragaruka. Nuko byagenze. Ntabwo hagombaga kubaho vacuum, kuko uwari uhari ni perezida nawe u Rwanda rwaramutwaye rumutereka ku ntebe. Wari kumutereka ku ntebe gusa se nturumurinde ngo rumwubakire ubushobozi. Mu kumwubakira ubushobozi rero nuko nguko naho byaturutse u Rwanda kuyobora ingabo za Kongo. Karara kwa rugushimira, ariko yabajije ibibazo bikomeye ngo u Rwanda ko rutagira peteroli, ko rutagira umutungo kamere, ko rutagira iki, ngo ibanga rukoresha system rukoreramo ni iyihe? Ibyo byose wabigira ariko udafite good management, udafite good leadership, wabikoresha iki se? Peteroli yakwihinduramo amafaranga, iricukura ikihinduramo amafaranga, ikicuruza, ikubaka ibikorwa remezo, ntibikorwa n'abantu. So ikiri critical ahangaha ni umuntu, ni leadership. So ibanga ry'u Rwanda rero ni leadership, nta kindi. Ni proper leadership, proper management, ukoresha bikeya ukabibyaza byinshi. Ya philosophy nababwiraga niko bimeze. Karara rongera ngo His Excellency ni muntu ki, akora ati? His Excellency buri muntu wese avukana impano ye, ariko gicyo nababwira igihe maranye nawe kitari gito na kera tukiri mu ntambara za Uganda, akiri no muri Uganda, no ku myaka iri hasi y'yanyu, murabona imyaka mufite, we ku myaka nka 25 n'itandatu yari umuyobozi, yari leader. Uko yatekerezaga icyo gihe n'ubu niko atekereza, uko yakoraga icyo gihe n'ubu niko akora. Uko yakoraga ari muri Uganda icyambere ku myaka 26 ari majoro muri Uganda, yari afite icyubahiro gikomeye cyane, nta muntu wamutinyukaga gukora amanyanga imbere ye, yaraguhitanaga. So urumva ku myaka 25 yari umuyobozi already, yari umuyobozi kandi ntabwo yigeze ahinduka, ahubwo ari ya constance, kuba constant, kudahinduka mu byo ukora, mu kutekereza, mu kupanga. So ariko
hari ibyo umuntu yigezaho ku giti cye, hari ibyo avukana, wenda umuntu yavuga ko afite impano y'ubuyobozi ikomeye cyane na qualities za leadership zumwubatsemo, ariko buri muntu wese aba afite qualities nziza. Nawe wiyubatsemo qualities ukagenda wimprovinga ugera ku byiza. Ariko nkuko nabibabwiye muri amateka yo kuboha urugamba rwacu, kuba twaramugize ateye uko ateye, I think by 99%, 99% kurangira kuri urugamba, guhagarika jenoside, kubaka igihugu cyacu ngo kigeraho kigeze, personally uwe kuri 99% ni uruhare rwe.